Wenyine wakura ku buzima bwawe butagutunganiye, niwe wenyine wakura ku buzima bwawe butakuryoheye, niwe wenyine wakura ku buzima bwawe nta cyerekezo bufite. Warangiza ugasenga Imana, ukayibwira ngo: "Mana, mpindura icyerekezo," kuko Yesu yiteguye guhindura icyerekezo mu izina rya Yesu. Nubwo Satani atunyaga, ariko ku Mana hari ibyiza, ku Mana hariyo umunezero. Ikomeze ku Mana, ugendane nayo. Baramubwira ati: "Databuja, ntabwo turi bugende twenyine, ntabwo tugenda tugusize, ahubwo ngwino tujyane kuri Yorodani." Biravuze ngo bagitema, baramubwira ngo: "Mbese nicyo?" Amen. Yesu nashimwe. Amen. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Nshimiyimana Vincent, ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana. Rero ndashima Kirisito we wangiriye ubwo buntu. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Hanyuma unyemere, tugiye guhaguruka turirimbane korasi gatoya, iminota nk'ibiri. Hanyuma turimbane iyo korasi, wumva ukurura ubwiza bw'Imana, ukumva ukurura ineza y'Imana, ukurura ubuntu Imana yakugiriye. Hanyuma ushima Imana, uyibwira ngo: "Mana, warakoze kungira neza." Imana ishimwe. Duhaguruke, ukoma amashyi, ushoboye gusirimba sirimbe, hanyuma tugendane neza. Imana iraduhana umugisha. Ayi, ngo cyagiye nari mpfuye, narengewe n'Imana. Narengewe n'Imana. Cyagiye nari mpfuye, narengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari urwaye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari ushonje, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari utwite, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Narengewe n'Imana. Warengewe n'Imana. Narengewe n'Imana. Warengewe n'Imana. Narengewe n'Imana. Warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Cyagiye mu ntambara zawe, warengewe n'Imana. Cyagiye wari upfuye, warengewe n'Imana. Narengewe n'Imana. Warengewe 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 n'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Amen. Uyu muririmbyi yari yuzuye Mwuka Wera, asubiza amaso inyuma, yibuka igihe yari apfuye, Imana iramurengera. Cisha abantu bo muri iki gihe, cyangwa se ikitwishe twese, ntukagirwa ko Imana yadukuye ahantu habi ikaturengera. Imana ishimwe. Ariko turashima Imana ko yaturengeye. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Imana itugirire neza. Ugiye ukana Imana yagukuye, dore ko Imana yakuvanye ahantu wajyaga ubwirwa ukaburara, niba ko Imana yakuvanye ahantu wajyaga wambara umwenda umwe, jya wiba ko Imana yakuvanye ahantu utabonaga amafaranga yo kwishyura inzu, uyu munsi ukaba wishyura inzu. Ujya uvuga ngo: "Mana, ushobora kuba amafaranga yo kwishyura inzu." Hari igihe cyageze abantu tukaba tuba hanze, twarabuze yo kwishyura inzu. Tubyibuka rero. Tubyibuka ko ku buryo ku manywa ndetse na nimugoroba hari abantu barya rimwe ku munsi, hari n'abantu batabona n'iryo rimwe ku munsi. Jya uvuga ngo: "Mana, ukore warakoze kuko wangiriye neza." Barishima. Iyo urimo urambara ugateza, ariko hari igihe cyageraga, hari igihe cyageze wakwambara ipantaro ntibone ahantu ifata. Jya ubyibuka, uvuge ngo: "Mana, ushimwe ko wangiriye neza, wantambukire kiriya gihe." Dawidi ndamukunda, aravuga ngo: "Subiza amaso inyuma, nibutse iminsi ya kera." Haleluya. Nibutse ndagira intama, nibutse ndi mu ishyamba, nibutse nagira epfo na ruguru, nibutse naratawe, nibutse ntawundeba, nibutse ntawumvugisha. Haravuga ngo nshubije amaso inyuma, nkurambuye amaboko, nsanzwe uri Imana ikomeye, nsanzwe uri Imana ishoboye byose. Imana yacu irashoboye rero kandi irahambaye. Imana ishimwe. Twize ibintu byinshi, twize amagambo menshi. Dushimire pasiteri, Imana imuhe umugisha, imbaraga n'amavuta. Araduhugura, akatwigisha, akatubwiriza. Ibyo bikora abantu bakeya. Biravuga ngo hahirwa umuntu wumva kumvira, azabona umugisha, ariko wanga kumva ntiyumvire, ngo azavunagurika ijosi. Twumve kandi twumve rero, kuko inzira yatubwiye ni iy'ukuri. Niba ari ikintu kibaho kibi, ni ukubwira umuntu ngo mpa buri munsi, buri munsi, buri munsi. Imana ishimwe. Nigeze njya gusenga ndi kumwe na madamu. Noneho Imana irambwira ngo manuza, arahaguruka arambwira ngo mva, wowe ibyawe uzasenga, madamu wawe azacuruza. Noneho avuze ngo nzasenga madamu acuruze, mpita amaso inyuma, ndavuga nisenga agacuruza, ubwo nzamura mwaka tike azayima. Ngo Imana ihoya mana, ntabwo ibi ngibi byavamo. Nyemerera nanjye ngira ikintu nkora. Mana ishimwe. Na ba Pawulo yarabwirizaga, ngo biriya avuga ngo yarabwirizaga, ariko ngo nimugoroba avuye kubwiriza ngo yabohaga amahema akagurisha. Yavugaga ubutumwa ariko kandi akagira n'ikintu akuraho amafaranga. Mana ishimwe. Mbega ntabwo rero ibyavamo, ahubwo nyemerera uncire inzira nanjye mbone akantu nzankuraho n'iyo inote y'1000, ariko nkajya nyibona nkavuga ngo Mana ushimwe. Rero Imana ishimwe ko igenda ibigenza neza. Reka dusome ijambo ry'Imana, ntabwo turi butinde. Turasoma igitabo cya kabiri cy'Abami, ibice byaho ni 6. Turasoma umurongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa 7, twumve uko ijambo ry'Imana ritubwira. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo shaka uzashobora, cyangwa se shaka uzabona. Umufaransa yaravuze ngo vouloir c'est pouvoir, yaravuze ngo gushaka niko gushobora. Imana itugire neza. Reka samye umusomyi mwiza wageze adusomere. Imana imuhe umugisha, imbaraga n'amavuta mu izina rya Yesu. Igitabo cya kabiri cy'Abami, ibice byaho 6, usome umurongo waho wa mbere ugeze ku murongo wa 7. Zamuka nyine usome uhagaze. Dusome mu izina rya Yesu. Dusome mu izina rya Yesu. Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati, Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati, dore aho tuba imbere yawe, dore aho tuba imbere yawe hatubera hato, hatubereye hato. Noneho turakwinginze, none turakwinginze, reka tujye kuri Yorodani, reka tujye kuri Yorodani, umuntu wese akureyo igiti, umuntu wese akureyo igiti, twiyubakire aho tuba, twiyubakira ahantu ho kuba. Arabemerera ati, arabemerera ati, nimugende, nimugende. Umwe muri bo aravuga ati, umwe muri bo aravuga ati, ndakwinginze mera tujyane, ndakwinginze twemerere tujyane n'abagaragu bawe, n'abagaragu bawe. Aramusubiza ati, aramusubiza ati, ye ndaje, ye ndaje. Nuko barajyana, nuko barajyana, bageze kuri Yorodani, bageze kuri Yorodani, batema ibiti, batema ibiti. Umwe muri bo Umwe muri bo agitema igiti, agitema igiti, intore zirakuka, intore zirakuka, igwa mu mazi, igwa mu mazi. Arataka ati, arataka ati, mbonye ishyano databuja, mbonye ishyano databuja, kuko yari intirano, kuko yari intirano. Uwo muntu w'Imana aramubaza ati, uwo muntu w'Imana aramubaza ati, iguye he? Iguye he? Arahamwereka, arahamwereka. Ahera ko atema igiti, ahera ko atema igiti, agiterera mu mazi, agiterera mu mazi, intore zirareremba, intore zirareremba. Aramubwira ati, aramubwira ati, yisingire, yisingire. Arambura ukuboko, arambura ukuboko, arayisingira, arayisingira. Imana iguhe umugisha, imbaraga n'amavuta. Imana itugire neza, Imana iturengere. Dusomye ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Uyu ni Elisa umukozi w'Imana, cyangwa se Umushumba w'abantu yari ashumba. Bibiliya iravuze ngo baricaye bo ubwabo, ngo bari abantu batuye, bareba ubuzima barimo, bareba basanga nta bwinyagamburiro, bareba basanga nta hantu ho kurambiriza, bareba basanga nta hantu ho kurira, bareba basanga nta hantu ho kwambarira, basanga ahantu bahagaze ni hatoya. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya ivuze ngo bagenda begera umushumba wabo, cyangwa se bagenda begera umuyobozi wabo, baramubwira ati: "Databuja, turakwinginze, twemerere, duciye bugufi, twemerere twebwe uko tungana tugende tujye kuri Yorodani. Nitugera kuri Yorodani duteme ibiti, buri wese ateme igiti, tuze twubake ahantu tuba, kuko dore hatubereye hatoya." Mani tujye neza. Bishatse kuvuga ngo iki? Ni wowe wenyine wakura ku buzima bwawe butagutunganiye, ni wowe wenyine wakura ku buzima bwawe butakuryoheye, ni wowe wenyine wakura ku buzima bwawe nta cyerekezo bufite. Warangiza ugasenga Imana, ukayibwira ngo: "Mana, mpindura icyerekezo," kuko Yesu yiteguye guhindura icyerekezo mu izina rya Yesu Kirisito. Mana tugire neza. Ngo umwe muri bo aba umunyabwenge, harababwira ati: "Nubwo twemerewe kugenda, ariko ntabwo tugenda twenyine, ahubwo twemerere nawe uze tujyane." Mana ishimwe. Twemerere uze tujyane. Ntabwo tugenda twenyine, ahubwo twemerere nawe uze tujyane nk'umuyobozi wacu. Imana ishimwe ko umushumba tujya tujyana gusenga. Mana ishimwe. Ngo barangije rero, ngo bafata inzira, bafata amashoka. Ngo bakimara kugenda, ngo bageze kuri Yorodani, ngo batangira gutema ibiti. Ngo batangiye gutema ibiti, ngo umwe muri intore zirakuka, ngo igwa mu mazi. Bibiliya yavuze ngo ikimara kugwa mu mazi, ngo wa muntu arataka n'ijwi rirenga, aravuga ati: "Databuja, mbonye ishyano," kuko yari intirano. Mana itugire neza, Mana dutabare, Mana ishimwe. Bantu tuba mu buzima bw'ubutirano, ntabwo ubuzima duhagazemo ari bwo bwacu, ahubwo hari ubuzima bwiza Imana itugirira, itugenera. Hari imibereho myiza Imana itugenera, hari kurya tukanywa Imana itugenera. Nubwo Satana atunyaga, ariko ku Mana hari ibyiza, ku Mana hari umunezero. Ikomeze ku Mana, ugendane nayo. Baramubwira ati: "Databuja, ntabwo turi bugende twenyine, ntabwo tugenda tugusize, ahubwo ngwino tujyane kuri Yorodani." Biravuze ngo bagitema, baramubwira ngo: "Mbese iyo ntorezo ngo hehe?" Haramubwira ati: "Nabonye ahantu yarengeye." Mbese nawe uzi ibyaho byarengeye? Mani tujye neza. Uyu ko yaguye ari maso, akamenya ahantu yaguye. Umukozi Imana akabaza ngo: "Mbese iguye?" Akamenya aho yaguye. Wowe uzana ibyawe byarengeye? Niba uzana ibyawe byarengeye rero, ingingo Uwiteka, ingingo Imana izongera ibizamure, izongera ibikore neza, izongera ibigire bizima. Buririmba yarimba baravuga ngo: "Najyaga njya kureba amashimwe y'abandi, ngo ariko Imana iti Yesu itarobanura ku butoni, ngo araza, ngo ngezeho, ngo azure ibyanjye byari byarapfuye, ngo birongera biba bizima." Mana itugire neza. Yesu yiteguye kuzura ibyawe byari byarapfuye. Yesu yiteguye kuguha ubuzima buzima. Yesu yiteguye kuguha ubuzima butari mu burwayi. Yesu yiteguye kuguha ubuzima bufite icyerekezo, kuko ari Imana ishobora byose. Mana itugire neza, Mana iturengere. Biravuze ngo Elisa atema igiti, ngo agishora mu mazi. Ngo agishoye mu mazi, ya ntorezi ngo irareremba. Ikimara kureremba, abwira wa mwana w'umuhanuzi, aramubwira ati: "Ngaho rambura ukuboko uyifate, ngaho rambura ukuboko usingire ibyawe, rambura ukuboko usingire ubuzima bwawe, rambura ukuboko usingire ubucuruzi bwawe, rambura ukuboko usingire ofisi yawe, rambura ukuboko usingire kujya kurangura mu ndege nk'abandi." Mana tugire neza. Rambura ukuboko usingire ibyawe, kuko Imana uyu munsi wa none irabikugabije mu izina rya Yesu Kirisito. Rero turasabwa kuba maso, tukinginga Imana kugira ngo iduhindurire ubuzima, iduhindurire icyerekezo. Mana ishimwe. Iyo winginze Imana iguhindura ubuzima, iyo winginze Imana iguhindura icyerekezo, iyo winginze Imana iguhindura uruhu, ikaguha uruhu ruzima rutariho iminkanyari. Mana ishimwe. Iyo winginze Imana rero, iyuzuze nayo, Imana izakugira neza mu izina rya Yesu Kirisito. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ibagiye neza. Aya, reka ndebe abantu bazanye amaboko yombi, dukomere Yesu amashyi, twongere ayo mashyi, tuyongeremo gake. Zamura amaboko yawe ho gake, sa n'uyazamura wumve ko akora. Vuga ngo: "Mwami Yesu." Subiramo uvuge ngo: "Mwami Yesu." Ongera uvuge ngo: "Mwami Yesu, uyu mugoroba kuri iyi saha ya saa 9 niteguye gusingira." Vuga ngo: "Niteguye gusingira." Vuga ngo: "Niteguye gusingira." Aha nicaye havuga umugisha, aha nicaye ni mu mugisha, aha nicaye ni mu mugisha. Ah, ntabwo ndi kukumva. Aha nicaye ubusobanuro bwaho ni mu mugisha. Vuga ngo: "Nanjye nakiriye umugisha." Ntabwo nkumva. Vuga ngo: "Nakiriye umugisha." Buri kintu cyose kirwanya ubuzima bwanjye, buri mbaraga yose irwanya ubuzima bwanjye, buri mbaraga zose zirwanya ubuzima bwanjye, vuga ngo: "Ndaziyambuye." Ndabona abantu bahuze batarambuye amaboko. Zamura amaboko dusengeho gato. Vuga ngo: "Buri mbaraga zose zirwanya ubuzima bwanjye ndaziyambuye." Subiramo uvuge ngo: "Ndaziyambuye." Vuga ngo: "Yesu." Cyane, vuga ngo: "Yesu." Ongera uvuge ngo: "Yesu, mbohora." Ntabwo nkumvise. Vuga ngo: "Mbohora." Ongera uvuge ngo: "Mbohora." Vuga ngo: "Mbohora." Sakuza uvuge ngo: "Mbohora Yesu." Nyeganyeza amaboko uvuge ngo: "Mbohora Yesu." Cyane, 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 cyane. Vuga ngo: "Yesu, mbohora." Vuga ngo: "Yesu, mbohora." Ongera uvuge ngo: "Yesu, mbohora." Ndahamagara imbaraga z'amaraso Yesu. Komeza uvuge ngo: "Yesu, mbohora." Ndashaka kugusengera tukakira undi mwigisha. Vuga ngo: "Yesu, mbohora." Komeza uvuge ngo: "Yesu, mbohora." Hamagara izina ry'Yesu, hamagara izina ry'Yesu, hamagara izina ry'Yesu. Buri mugozi wakuboshe, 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 hamagara izina rya Yesu, hamagara izina rya Yesu. Ndahamagara imbaraga z'Imana ku buzima bwa, ndahamagara imbaraga z'Imana ku buzima bwa. Ndirukana izi mbaraga zafashe umutwe wawe, ndirukana izi mbaraga zafashe umugongo wawe, ndirukana izi mbaraga zafashe amaso yawe, ndirukana izi mbaraga zafashe ibiganza byawe. Ndazirukana, ndazirukana, ndazirukana. Ndahamagara umuriro, ndahamagara umuriro, ndahamagara umuriro, ndahamagara umuriro, ndahamagara umuriro, imbaraga z'Imana ndahamagara.